gatatu w'umukiranutsi ajya mu ijuru. Icya kane, shapitire zikurikiyeho uzitekereze izajya. So abantu mwarahaza tumuherekeza usoroba baje mu ijuru, imbaraga ntari nazikuye mpagaze imbere ye, numvuga ijwi rivuga ngo ngibi ibyo ujya ubwiriza, nguko umukiranutsi ajya mu ijuru, nguko ukirana ababwiraga, ahasigaye hasigaye ibindi bye. Ndashimira Imana ko kuri umwaka Imana yabaye Imana yo kwizera.
imana yo mugisha abantu bazabiye kuri yesu bafite imbaraga yifuzaga ko uhamya uzagera kure ariko imana imikorere yawe ntabwo ushobora kwibaza impact mu buhamya bwawe bwagize muri iyi si imana yarakubaye kristo muri twe ubwo
niyo mpamvu rero umezi cumi n'abiri hamwe no gusenga no kujya kugenda no kubimana imbwira umuryango wagize igitekerezo nanjye numva mukarabiyoboye twiyemeza ko tugiye gushyiraho fondasiyo ya kumwe kuzakomeza imirimo yakoze ndetse nasabye ko bashyiraho akariye gafuraya hariya kwa mukarebe ariko nzongera mbibaganirize twagize igitekerezo yuko uyu munsi imirimo yose kumbe yakoze kuko imirimo y'abakiranutsi ntabwo irangira izakomeza mu kintu twise lakunda foundation lakunda bamuzi kunda ari kujya abantu bakora kumubyinira kuko bamwitaga lakunda rero niho bizakomeza kunda yaranzwe n'ibintu bitatu icya mbere yakundaga gufasha abantu bakennye kurusha abandi yajyaga azana abana mu rugo yajyaga ahagarika imodoka y'igikondo agasanga umwana mu muhanda akamuzana mu rugo twiyemeje rero yuko tuzakomeza kwishyura abana b'abakire kurusha abandi kuko tuzabishobozwa kugeza barangije amashuri yabo sinzi uko bari gutanga icya kabiri gukunda yagize uruhare rudashobora kwibaza mu kubaka ingo z'abantu reka babwire abari bari hano bajye mu giterane iki giterane kigitangira bwa mbere umuntu wa mbere twicaraga ngo dutekereze gahunda kino giterane pasita amaze kumusaba ikunda porogaramu ya mbere kino giterane kuva si gitangira ikunda wayigeza yemeza arayibwira noneho nanjye nshyira mu bitekerezo byanjye turayandika hamwe n'abapasiteri igiterane n'imibare mbaraga kimaze kujya yajyaga guhuza abakubure mu rugo urabizi abajyaga bahaza turebe imana ituhamagara yuko tutazahagarara na rimwe mu gukomeza gufasha abakubure abashakanye kubaka ingo nzima ingo zubakiye kuri yesu kandi zishimana icyubahiro icyakaragati cya nyuma wenda ntabwo mubizi ariko murabizi bamwe umuntu wese ubona yaba uba mu rwanda yaba hanze nduwo ndiwe kubera kumwe nduwo ndiwe kubera yesu ariko kumwe yari imbuto mu gutuma ubutumwa bwiza bugera mu mahanga rero tuzakomeza kujya umutwe wo gusengera ibihugu bitaragera mu butumwa bwiza muzakomeza no kudufasha no gusengera ahasigaye imana imugisha mwese umwaka umwe urarangiye icumi zashyira makumyabiri zashyira mirongo itatu zashyira kandi abe ari tuzabasanga mu ijoro imana ibahe umugisha abantu bazamenye ko yesu afite imbaraga yifuzaga ko ubuhamya buzagera kure ariko imana mu mikorere yawe ntabwo ushobora kwibaza impakite mu buhamya bwawe bwagize muri iyi si imana irahabaye kirisito muri twe bebe